nongeye kugusuhuza ngo uhaneye ikaze wowe tubane umunsi ku wundi. Nizere ko aho uri umeze neza na gahunda urimo zikaba ziri kugenda neza. Uyu munsi rero tukuzaniye ikibanza kinini gifite metero kare 3,550 giherereye mu karere ka Bugesera, umurenge wa Nyamata, noneho akagari na Kamaranyundo. Ahantu turi rero ni muri karitsiye yo mu gace kahazwi nk'aho Gahembe ahagana inyuma. Na hantu heza rero ndaje nkwereka ubwiza bwaho. Aha nagira ngo mbanze nkwereke karitsiye turimo uko imeze. Ahantu rero tuje kubereka ahagurishwa ni ahangaha, niho nakubwira gafite metero kare 3,550. Ukimara kumva rero ubuso bwa hano hantu urumva ko ni ahantu hafite metero 70x50, bikaba 3,500. Urumva rero ko ni ahantu hanini hanini, ariko urabona ni ahantu heza harimo imyaka harimo imyaka y'ibishyimbo, urutoki rurimo urabona harimo urutoki rwiza. Hano hantu rero hari kugurishwa amafaranga makeya 7,500,000 z'amafaranga y'u Rwanda. Kuri wowe rero washaka ahantu heza watura ndetse ugasagura naho wajya uhinga, ahangaha ntihagucike. Waduhamagara kuri 0,7,8,50,854,15, ubundi wibikeho iki kibanza kuko urumva ko kiri ku mafaranga makeya 7,500,000. Ukabona ahantu watura ugasagwa naho guhinga, urumva ko ni amahirwe adasanzwe. Kuri wewe uje kuri iyi channel ari ubwa mbere ukaba wishimiye ibyo dukora, ntutambuke udakoze subscribe. Ni kuri iryo jambo ry'umutuku ukandeho unyeganyeze n'inzogera kugira ngo ujye uba uwa mbere mu kubona ibishya tugufitiye tukimara kubishyiraho. Ntabwo ari amazu yonyine cyangwa ibibanza byonyine tugira, tubagirira ibikorwa bitandukanye mu mujyi wa Kigali, mu nkengero z'umujyi wa Kigali. Nk'ahangaha turi mu murenge wa Nyamata, akarere ka Bugesera, aho studio hari ku bwawe. Ushaka kimwe muri ibyo ngibyo, ushaka kugura cyangwa kugurisha, nimero duhuza ni 0,7,8,50,854,15, ubundi gahunda yawe ikagenda neza kandi ku gihe. Nyamuneka aya mahirwe ntagucike. Uwo washaka agahantu wagura ukubakamo inzu yo guturamo ugasagura naho kujya uhinga, aha rwose ntihagucike. Duhamagare ubundi tukwereke imari itasanga ahandi, imari zizewe, imari zigurishwa ku giciro gito. Murakoze, mukomeze kugira ibihe byiza.